yanjye wahisemo kunkurikira kandi ndagushimira ko wakunze ibi biganiro byacu Chantal TV abakunzi ba Chantal ku by'umwihariko I love you so much. Hanyuma rero uyu munsi nongeye kubaha ikaze kandi ndanabasuhuje ndabahobereye harashize iminsi tutaganira. Uyu munsi ndifuza ko mfata umwanya uhagije wo gushimira abantu barenga 1000 bamaze gukora subscribe kuri iyi channel yacu. Nukuri n'iby'agaciro, ntugire ngo ko warakoze subscribe ni ibintu ufata for granted. Sinifata nk'ibintu bisanzwe, ndifata nk'ibintu by'agaciro kugira abantu 1000 mu buzima bagushyigikiye bari hafi yawe. Umuntu abibona nk'umugisha udasanzwe. Imana yonyine umuremyi wanjye abahe umugisha. Hanyuma rero yaba warakoze subscribe abo utarayikora nawe ngo hari ikaze, abakoze share I love you so much, I thank you so much. Hanyuma ndifuza ko tongera tukagura umuryango, twaba 1000, twaba 200, twaba 100, twarenzaho twakubaka amahanga. Thank you very much.